Je nyinize mbaraga nyinshi kugira ngo waje kumwegukana ni gute uzamara gutorwa ugakomeza kwiyamamaza Nano nimba umva ko twe twamuri mu isi ya competition yo kurushanwa sibyo nimba umuntu utaramushaka still uracyari mu ihatana nkuko wari ubivuze uzakomeza wiyamamaze mpaka ahubwo Nano uzi ngo umuntu wamuteresanga arakubwiye ngo uramubwiye ngo aragukunda uramukunda nawe arakubwiye ngo ndagukunda birarangiye ngo ubwo umwana uramwegukanye sure turi mu isi ya competition uhubwo umukunzi wa buri gihe ujye umubera mushya umubere mushya umukubita udushya ajya abona na ntusanzwe everyday ariko nimufashe ibintu ukigira nkaho ngo umwana kwera yanyemereye ngo ubwo tayari ndamufite wapi zana utuntu dushya buri munsi njye navuga ati ngiye mfite n'ikijama kinarenze bihinduka bite iyo umukobwa ari kuguhararukwa ntaga kwitaba iyo umuntu yaguhararutse sibyo n'umukobwa gusa muri rusange ntaga kwitaba ari receiving a call yawe bitari ku gihe agusubiza umwandikira inshuro irenze imwe sibyo kandi niyo umubuze ntaga kwandikira avuga ati na wambuze mpamagara ntaga respecting your time nicyo kintu cyukwereka ko umuntu ahindutse kandi umuntu nanahinduka ntukamwinginge jya umureka jya ureka agende ntabwo aba ari we wenyine kurekura aryana ibyo bintu oya mana uzarere ibyo twahereye reba igihe twahereye nese ushaka ko dukora iki si turi kuganira tujye tuvugisha ukuri uri mwiza ngo komeze niba rero uri mwiza reka njye mbivuga nduhuke ukuri kuraryana impamvu urakaye nuko uri mwiza nyine iyo uba uri kibi nkakubwira ngo uri mwiza ukareba ukuntu ujya wisetsa ngo ko burya se ura hari ine interview yanyuma dukoze nk'abantu mwe mubyumve ibintu byo kumpara singa ukuntu ni nko kumfata ku ngufu yego ku mana ibi ni ahantu bitaniye no kumuhoza iri ni ihohoterwa rishingiye yewe none ibi tubiveho DJ Friggs inkwano urazemera inkwano ni ikintu cyiza ndanazemera ariko zagakwiye ku mpande zombi iwabo muhungu bagafata miliyoni nimba ariyo bagakoye umukobwa niyo umukobwa agafata miliyoni bagafata ikintu kimwe bakaguriramo abana buri inkwano ni nziza ariko usanga iwabo muhungu barareze n'iwabo umukobwa barareze kandi ababyeyi bose bakwiye gushimirwa kimwe uri kumva ibintu byo gufata miliyoni yenda eshanu ukazi iwabo umukobwa gusa ntabwo nyine numva biri fair fata amafaranga bose bafata amafaranga iwabo umukobwa iwabo umuhungu bagurira ikintu wenda abana cyangwa se abana babyiyanzurira avuga ati muyaduhereze tuzashaka icyo tuyakoresha mu gihe runaka ariko nabyo gufata ngo ngabo umukobwa gusa ngo mba numva ari ibintu ngiye byavaho bakajya bafata iwabo umuhungu n'iwabo umukobwa bagahuriza hamwe kuko abana bagiye kubaka umuryango ibyo bintu kera wenda birumvikana kera abantu bagifite inka ntabwo byari ibintu bigoye ariko abantu bose barahasolinga abantu bose babayeho gushakisha nujya gufata uruhande rumwe ngo muduhe miliyoni eshanu mwese mugiye gutegura ubukwe mukeneye amafaranga ni ibintu bigoye vrema sibyo ariko nimba ufashe inkwano at least impande zombi zifatanye duhurize hamwe za nkwano twari gutanga tuziguremo ikintu runaka cyatwubaka ejo hazaza nk'abantu bagiye kubaka umuryango niko mbyumva amba ubwo bivuze ngo ari wabo umuhungu barareze wabo umukobwa bararira cyane cyane none w'umuhungu aba yaranubatse inzu ari nacyo kintu gikomeye akirinda no kubwira kwa nyirabukwe ngo batazavuga ngo ari kudusabiriza ngo cyangwa ngo ntashobotse ngo ubona agakene njyewe wajya mu gisirikari urabikundaga bankubita bakanyica n'ukuntu ntakomeye urandi umunebwe urakomeye usaba gufata ku ntoki zanjye wumve ariko uru ni uruhu rw'ihene rwumye mfashe ko runyerera neza fureje uruhu rw'ihene rwumye ariko rusize amavuta ruba runyerera hano nta burushete zihaba ari kunkura mu kiganiro mwe mu byumba
Ukundana n'umuhungu. None uwo muhungu mukundana ukaza kumubona ari kugira gute ari gusaba video call ya WhatsApp kuri ba bakobwa nyine bacuruza ibyishimo. Dukundana? Eh, mukundana. Ikiza nuko twadukundana tutashakanye. Yaba ari byiza cyane tutashakanye kuko abafite ubushobozi bwo gukomezanya nabo ngabo. Tutarashakanye. Urumva katira nabi. Uyu muntu twadufitanye amasezerano yo mu nkiko ngo ibiki afite uburenganzira rwose bwo gukora ibyo ashaka. Mwarashakanye ukabona ari guhamagara umuntu kuri video call yamwishyuye kugira ngo bakore ishimisha mu biro ryo kuri telefone. Imana ntabwo yampa nabigezaho. Cacana TV. Dukore? Yes, turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mwe mwese mudahwema gukurikira Cacana TV. Hano turi kumwe n'umukobwa mwiza. Abantu basariye ndabivuze reka tangira bibwire z'ubwo uri kwirebesha ibyo bintu ntago bikomereye kureba nabi ukuntu n'ubundi nubwo wareba nabi se ko n'ubundi abantu babona uri nk'ukubaha akabizu akunyumvire bitewe n'ukuntu ni mwiza. Twagiye rero tangira wibwira abadukurikiye n'abasuhuza. Muraho neza, nitwa DJ Freaks, ndi umu DJ. Iki? Uvuze guki? Hano hamaze kuba mu rugo ugomba kugira agira ngo hano ni mu rugo si iwacu gace. Hano ni iwanyu. Niyo uri kwivuga buramba numva nsetse. Udaseka se wombaje se wombwiye ngo niyivuge. Se wivugaga iwanyu gute? Nanjye naromewe. Bimeze bite se? Shani fresh meze gute se? Shani neza ejo ndi wagize bidisha umwa wenyine. Ase nagize ibaze ariko caca ukambura na gift. None se nari kuguha gift gute ndi kubona abandi bari kwishyura amadolari ubwo njyewe ndi nde wo gutanga bombo bakanyuzamo injisho. Ese ntabwo turi inshuti? Turi inshuti ariko nararebye ndabanye se ubu ntanze bombo bakanyuzamo injisho ntaba ndi kuvunikira iki. Warakoze. Ya la la bidi se yagenze gute? Umva bidi ari neza, narishimye, nabonye gifti, nabonye message nziza za you have received. Wahaye nde? Nahaye nde? Iki gifti? Kandi huga nige bazihaye. Nyine wahaye honde? Kuri gifti? Kuri abantu baguha n'ugira umuntu hamagara inshuti yawe ngo umuhe. Se gifti barayitanga mana? Gifti ntabwo bayitanga. Iriya yo kuri you have received wagombaga gutangaho. Nka handese ko nta muntu urusha abantu bose tuzanye ko badusha amafaranga. Abantu tuziranye nta bakire. Ibaze ko cacana namubwiye ngo uri birahakanga. Kuri bidi. Wambwiye wari uri mu madolari. Ngawanye mvire. Ngawanye. No kubipfunyika ngo mbikuzanire ndavuga ni umukenya ndasanga bahateye amatako. Cacha hari abazanye ubwenge bwinshi. Cacha. Ba mikorojeni baba bari kwishyura amadolari. Mikorojeni? Umubaze niba ari gifti yampaye. Njyewe ntabwo najya muri kompetisiyo n'abakire ngabo ba Kadafi. Ese Jamari mikorojeni hari inoza yigezama? Hari gifti yigezama? Kadafi ariko ngo yaguhaye ngo akagifti ngo gafunitse mu kantu. Si ibibazo ra. Wibeshya umwana w'abandi. Nese nabo babaye indorerezi nkanjye? Nese wampaye? Bose baguhaye iki? Narabonye ni mwambonye. Erega reka nkwereke uri mwiza. Ndakwiyamye. Niba uri mwiza ntabwo naha umukobwa mwiza pe.
Kizuna. Njye nago naho umukobwa. Ndakumenyereye. Njye nago nshobora kugira gute guhereza umukobwa mwiza gifuti. Kubera ko iyo uhaye umukobwa mwiza gifuti usanga abandi babakire bakurenze bamuhaye gifuti zirenze bigatuma yawe iza no gusigara mu Rwanda aho bakiririye amagifuti. Oya hari igishobora guhereza umuntu gifuti bitewe n'ukuntu wenda gufataho utanazi. Niba aba ari ntoya urumva ikaba ari ikintu gisobanuye ibintu byinshi kuri we. Ariko ntabwo bihuye na kwa kundi wabireka. Urikumva ngo urifashe ngo uretse gutanga gifuti ngo kubera ko ngo uwo mukobwa aziranye n'abakire ngo wowe ngo urumva ngo ntake ngo yamumarira. Mana uzi gifuti uzi umubebe wampaye yanguriye nimba ari yanguriye sikati akajipo kakaminitu. Njyewe nari kuguha akarabo gatukura handitsemo mo imbere ngo ndagukunda nkakinamo agapapuro kanditse ngo ndagukunda ariko ibyo n'ubundi wari gusanga bisigara mu Rwanda rero bakabikubura mu myanda rero ibyo bintu byo kugira ngo babikubure mu myanda nahisemo kubyora kugira ngo babikubure mu myanda sibyo se tubivyo nese bimeze bite mwana fresh shaka ndagukunda umva ibintu bintu uzabikaza Chacha na wajyaho ntagarajya mu kiganiro ucaca ibintu utabikata ntago nzabikata neze kuba nkubwiye ko ngukunda nikosa bari mu bikimani kandi nkubwiye ngo ndagukunda neze nikosa n'ukuri nabyo nzakata n'ubwo Kigali bayishyura inzu aho nyumve hari message wagiye utanga abantu bumvise ukebura abantu none utangiye kuvuga ko ndagukunda batayishyura inzu ubu babakobwa ntago baraza kuvuga yuko wababwiraga we bitakurimo Oya ngiye bindi mariko ntago navuga ikintu nange ntakora. Buriya iyo uri gutanga ikintu runaka wenda umuntu yagenderaho nawe ugomba kugikora mbere kugira ngo abone urugero. Hari umuntu wavuze ngo ni gute muri gushakira urukundo Kigali kandi ari umujyi w'ubucuruzi. Sinjye wabivuze, sinjye wabikubwiye caca. Oya. Ngo nyumvire. Hagore wabimbwiye. Sinjye wabyanditse kuri statut yange. Ndakareka. Chacha uranyihakanye. Ayo magambo nihimbiye so ugiye kuyita yawe. Chacha naranyihakanye. Ngo nguki? Ngiye naranditse kuri status yange ngo I Kigali ntago ari ahantu ho gushakira urukundo. Ni umujyi w'ubucuruzi. Urukumva? Waruhabonera ariko wi ntago ari yo purpose y'I Kigali. I Kigali purpose ni ubucuruzi no guhashakira amafaranga no kuhashakira ubuzima. Ese ntago Kigali niba ari umujyi w'ubucuruzi ntiwaba ari umujyi w'ubucuruzi uwo mujyi ukabucuruza impeta n'uturabo baherezaho bakunda ni nkango nabo bacuruze n'urukundo oyo nese navuze urukundo ko ari rwo bacuruza navuze ko gucuruza amaduka imyenda boutiques nyine zino zitandukanye wihumva wowe mu mutwe wawe ufite nese tuvuye ko abantu bavukiye Kigali nta rukundo bateze bazajya bajya kurushakira mu ntara nese turarukure undi singo ari uko harimo ashobora kuba uri singo warabenze mbenga kandi shanga umukobwa akunda kubenga ngo abigishuba ziko agasazira kwishyiga gusazira kwishyiga urabizi guhera kwishyiga wari hera ariko da nese uko namuze umuntu ntereta nya ubu indobo maze gutera abantu si nyinshi oya nawe nera ni indobo ngega ndumwana mwiza dore abantu bamaze iminsi baba turi umukobwa ko ari kuduhukuri koko ibintu ni ibikivuko uyu mudije noneho uje muri iyi minsi iti noneho ari kuduha ukuri ati reka nkubwire hari abantu bashobora kumva mushobora kurebana kino kiganiro bakahita bakwanga umuhungu agahita bati nshobora kuba ndi kumwe na sheri wanjye twarebana ikiganiro agahita anyanga kubera iki bitewe n'ukuri kwinshi washyize ndetse navuze ibintu bitari byo kisemba narabeshye ariko mu gihe ntabeshye nimba koko ibyo numva ko ari byo bikurikiza nimba bitabishoboye ntago ari itegeko ngiye se ari umuntu utegetse ngo ibyo nzajya mvuga ngo bajye babyubahiriza ni ukuri kuba kugaragara uri kumva nimba koko wumva ko ibintu wenda nimaze iminsi ndikubwira ari byo bikurikiza nimba wumva atari byo ufite uburenganzira bwawe bwo gukora ibyo ushaka nta muntu rwose nafarusa kumva idea yanjye ko nabafitiye nta muntu rwose nabifarusa ntago umwanya njye nawubona kwingingira umuntu kunyumva ndwana ni iki unyumve cyangwa ubireke nawe ufite ibyo wumva ku ruhande rwawe ufite options zawe kunyumva no kutanyumva is the same usaba nibavuga kuri kwihenura rikaba ndi kwihenura gutyo ngo uhora uri singo
None se ndi kwiyenda uri wavuze ngo na umuhungu ngo wari wange ikiganiro cyangwa ariko n'umukobwa ngo yahita bangana. Nise yarabona shwanishije. Ni nawe urabaye ngo ugomba ngo. Buri muntu afite mind ye muri mind ye afite igitekerezo cyo. Nimvuga igitekerezo cyangwa ukumva nicyo. That's cool. Ni nabyo nshaka ko ushaka kunyumva. Ariko numva ko ndi kuvuga bitagufashije. It's fine. Harabandi bantu bazaza kumva ko bibafashije. It's all right. Nge nabo na forcing. Urabona ngo abakobwa b'ikigani ngo bakundana ngo n'abahungu ngo amabatayo y'abahungu. Akaba ari umukobwa agakundana na batayo. Oya rukuru umuntu rwose aba afite abasheri ukavuga se umuntu aba managinga gute. Ni ukuri ukabona umuntu afite abasheri ku buryo ushaka nko kumusura. Bona gakundo tuba dufite nk'aba best. Ukajya gusura umushuti wawe w'umubebe. Kuva ukigerayo yitaba telefone, umva. Ku buryo mushaka kugenda mukavugana nk'amagambo atarenze atanu. Uri kumva? N'abahungu nuko. Ndaje cyake manager w'abayegisi. Nge. Urumva? Ugasanga nimba ugiye gusura best wawe man. Arahera kuri ukihagera. Arabari kuri call. Mukanya arabari kuri call. Mukanya arabari kuri call. No. Hari terme bakoresha. Ngo baretse mama arampamagaye. Ngo baretse mama arampamagaye. Ugatuma bakavugana n'undi. Bagapangaho iminota mike agatuma ngo mama arampamagaye baretse ho gato. Shamwe ababyeyi mwe bakoresha mu mabi. None se ko abakobwa bajya babitubwira nanjye bajya babivuga ngo reka mvugane na mama. Ngo baretse mama arampamagaye. Ntabwo se bari we. Nese mama wawe. Kubimbwira mpita namumubwira ngo nsuhurize uwo mubyeyi. Mama. Mani, iki kintu cyabaye password kandi ntacyo wagikoraho. Ni ikintu nyine utagira ikintu ukoraho, ni wa mubwango mwimwita, ntago bibaho. Yahita bangwa nanjye n'unkunda kuvunyangira mama. Ngo kuvunyangira mama ngo. Kandi ari uruhungu rw'imusanze. Kandi ari uruhungu rw'imusanze, ndetse rufite icyo kibazo. Wejeje ibirayi nyine ashaka gukura. Rufite imirima, ariko kankumbwire. Ni ukuri kw'Imana pe. Aho kugira ngo umuntu mpamagare. Ufashe time yawe umuntu aramuhamagaye sibyo? No nimba umaze kumuhamagara undi aramuhamagaye. Ariko ujya umubwira ati hari umuntu umpamagaye kamwitabiremo cyangwa kamwitabe numva icyo ashaka ndetse nkuhamagara ngo mama. Mana njye sinabeshye kuri mama ntabwo bishoboka. Nimba umuntu amamagaye undi akamamagara. Wenda hari gahunda runaka dufitanye. Kuki se nakubwira ko hari umuntu umpamagaye? Uba ugomba kumubwira ati kanitabe umuntu. Ntabwo ari wowe ufite muri telefone wenyine. Ese buriya aba bakobwa asiranse bayikurahe we? Asiranse se ndayizi ni ibiki? Asiranse nyine ubwishingizi bw'abantu. Urumva iyo utwaye abantu uba ufite ubwishingizi bwawe. Oya. None iyo batendetse rero urumva ko n'ubwishingizi buba bwarenze. Buretse unyumve neza urumva? N'abahungu iyo defo barayigira. Umuhungu ashobora kutakubwira ngo ni mama akakubwira ngo ni ku kazi. Ngo ku kazi barampamagaye ngo kanitabe ngo nimero yo ku kazi. Abakobwa nibo babigira abanza bari bubwira. Twebwe turarengana. Abakobwa bo bakoresha ngo mama. Ngo mama ngarampamagaye ngo kanitabe mama. Ugasanga. Cyangwa sister ngarampamagaye ngo kanitabe sister ngo ibiki. Mani kubeshya ntago ari neza. Kubeshya nta mumaro urimo. Kubeshya ni inyungu z'umuntu uri kubeshya ariko uri kwangiza wa muntu wundi uri kubeshya. Ushatse wabwira umuntu uti hari umuntu umpamagaye kamwitabe. Wabona wenda ari umutipe mukundana afunga umutwe cyangwa iki. Afunga umutwe ukareka ukamwitabiramo wenda ari kumva. Nimba ko kudacitinga da. Nimba udaca inyuma. Nimba utamuca inyuma ukamwitabiramo. Nimba ari umuntu wawe wo muri karitsiye mugatukana wenda byahinda abantu bavugana. Mukavugana muri gutukana biraho muri kujokinga. Cyangwa se ari nk'umuntu wo ku kazi mukavugana ibyo ku kazi. Nimba ko kudacitinga. Ariko umuntu aguhamagaye. Wise. Uretse ngo mama arampamagaye ngo kupa. Nta muhungu wakwitwaza mama. Barabikora. Ari umuhungu akavuga nyina se? Cyangwa umuhungu ashobora kuvuga nk'akazi. Umuhungu ashobora kuvuga ngo ku kazi. Ati ma. Ibintu uzabikata icaca. Ngewe ibintu birananiye nushaka ejo muzaze gutwara umurambo. Tunahita ni gute nkora ikiganiro bakanga gukora subscribe. Ese kwita urakara. Uri mu biki? Uciye mu ijambo. Caca, umani. Nutabikata.
cyacu ibintu byose twagiye tuvuga bidashinga yarabirekera ibinuta bikatuzamura. Erega ikiganiro ntabwo ari filime. Ntabwo ari filime ariko gipapuro mbese. Tuba tugomba kuba ngo baseriye. Tube seriye. Nese ubwo waba seriye. Uba ushaka ko tuba abasirikare umbwire nyine tube seriye. Turi abasirikare kangahe se ko turi bo? Turi abasirikare ariko b'umwami. Njyewe? Se wajya mu gisirikare uraho arabikundaga. Bankubita bakanyica n'ukuntu ntakomeye. Sinari ndi umunebwe. Urakomeye. Ufata ku ntoki zanjye wumve. Ariko uru ni uruhu rw'ihene rwumye mfashe. Ko runyerera neza fureshi. Uruhu rw'ihene rwumye ariko rusize amavuta rurarunyerera. Hano nta burushete zihaba. Ari kunkura mu kiganiro mwe mubyumva. Oye ngaho ibaze wabona uzabirekeramo. Ibyo wabikuramo. Kanyumvira. Ako se ngereka nkwereka iyo wafashe iyi mikoro. Ntuzumve ko hari ikintu na kimwe nzakata. Ibyo byugomba kuba seriye. Guys, rwose mumbabarire cyane. Ubu ngiye nabona uwo mwanya wo kugenda isegonda kuri ndi ntakata. Cyangwa urugenda mugurira. Iyo tugiye gukora interview ndamuni njye mugurira. Kangahe se ubu se bibaye kangahe? Njye mugurira none ndamugatira. Uyu munsi gusa kandi nabwo ukaba uri gushaka kumbwira ngo burushete urumva atari nsuka usubizemo. Nganyumvira. Reka nzakugurira undi munsi nanjye. Ariko kuko uyu munsi nkuguriye kandi wanguriye. Byakwitwa ko ari ukugurana. Dukomeze ntari bimana. Erega umukobwa mwiza abagomba kugurira abantu. Kuko wowe reka nkwereke. Ufite ibigabo bikumenamo amafaranga ukanabyiya mu kawati ntumpamagare. Ntumpamagare warutwe rubiwe. Ntumpamagare. Kandi bakaguhara amafaranga. Urabizi neza. Ndabikeka. Ikibazo cyanyu rero ikintu mutajya mumenya ntabwo mujye mumenya ko hari abantu batuje mani batuje nyine babaho mu buzima bwo gushaka amafaranga ugakora akazi wava ku kazi ukaruhuka nyine batabayeho mu buryo bwo gukura mani ntabwo nibyo rero ntanashobora kabone nubwo wava mu kazi ukaryama ukaruhuka mesaje y'ikihinzi cy'umusanzu ikakubona kuyaguha ukabona ikoherereje ibihumbi cyaca buretse nkubaze wayanga ngo ni ukuryamye ngo uri kuruhuka buretse nkubaze ninde muntu ufata amafaranga ye for nothing ku muntu utazi sibyo ku muntu wenda tuvuga ngo ubona ku isosho ndabazi benshi cyane cyane aba diaspora bari he bari abantu bose baguhaye amafaranga kuri bidi muraziranye imbona nkubone yego ni inshuti zanjye bamwe ni n'abafamiliye uranda cyangwa baragize baravuze ngo ni aya ngo message ni mara kuyipostinga wongera uyatwoherereze oya nshaman ni inshuti zanjye ndanabashimira umva na kirena iyo uri mu kazi kawe k'ubu DJ ntago uryohereza abantu muziki ngo bakore bya bintu byo kukunyanyagiza amafaranga nese ko ntago nyambona ibiraka byinshi ntago ujye ubona ibiraka byinshi mwabantu mwe muri kutureba mwambabariye DJ Flix mukajya mumuha ibiraka byo kuvanga umuziki koko kwabize ejo bwo nagiye ahantu bita muri The Grit nako muri The Green mana yanjye afite umuziki w'umukobwa muri kureba gusa ikintu nangiye hari ahantu nanze ko agapetika ukagura ibihumbi bitatu kubera iki ngo ni hari karase nyine agapeti y'imitsingi kagura bitatu bari kubamagara nangize oya njye wenda kubera iki uhitamo gukorera ahantu nk'ari haba hahenze ku buryo umuntu ataza kukureba afite amafaranga ari munsi ya bitanu ngo bikunde usanga usanga nyine ariho nabonye connection akuriye uraniyubashye n'umukobwa mwiza na na nubwo umukire nkuri yabura kukubwira ati ni wowe ugomba kuba ukari ku buryo n'abandi babibona undi hari ukuntu ubona umudj hari umudj undi nigeze gukunda witwa DJ Ira nawe nakunze agasayize ke nkunda nyine uburyo cyakora ibintu bye n'uburyo mbega n'uyu muntu ari kuvayibinga umuziki ari kuvanga nabwo ireguriye natayeye
ibintu bijye bidumba ari nago ngiye mbikunda sha nyine akenshi bari trends kuba wende wagira taye nziza kuba wagira physical appearance nziza biragufasha nabyo ukakora sport uka abantu banzi barabizi ko nda sport ukora sport ukarya neza karuhuka ku gihe kuryo niyo umuntu yaguha nicyo kiraka utamwicira amasaha cyangwa ngo ukererererwe yes ntabwo ujya gusenga ngo utange ituro ry'ishimwe uri imana ko yaguhanze gutanaga kanyumvira kucaca man chacha na yarasaze oya nabo arongusara imana yakuhanze rurema yaguhanze gutanaga oya ikintu cimi imana nuko ikintu cimi imana nuko mba mpumeka ikintu cimi imana nuko mba ndi muzima nyine mcoboye nta bumuga mfite wenda runaka bwambuze gukora nicyo kintu cyonyine numva nashima imana shimana ko umwanjye ameze neza Jya wongeraho no gushimira Imana ko yaguhaye ubwiza budafitwe n'abandi. Chacha nta kuntu wava kuri iyo topic kurimo kundakaza. Irushanwa rya Miss Black Award wabuye. Dako irushanwa rya Miss Black Festival urarizi? Nyine ndi kuri kubaza. Eh ni irushanwa ryatangiye ejo bundi. Ubwo ni ry'abakobwa birabura se? Nyoya abakobwa nyine bo babanyafurika babanyafurika nicyo bisobanuye ko nyize ngwenda abirabura bo muri Afrika amina abantu birabura bafite dark skin oya na Afrika nyine urumva ko adushanwa ry'abanyafurika hanyuma yirushanwa rizitabirwa n'umukobwa wese wumva wifitiye ikizere noneho ryo nago ari nka rya rindi rya Miss Rwanda ryabanje iryo nirushanwa rizajya rigira gute rizaba ririmo nabantu bageze niyo wa ufite imyaka 35 ariko utari married wemerewe kurijyamo okay urumva ko nta muntu imyaka yacitse upfa kuba wiyumvamo icyizere wowe bazagende kabisa oya ugomba kujyayo gukora ase cacha bite byawe n'ukuri ugomba kurijyamo ese cacha ntabwo dushaka gukora interview tudatonganye nge na uzi igihembo cya nyamukuru kirimo miliyoni 20 dukomeze interview Kuki mvuga kuri mwiza ukarakara kandi n'umuntu uri mwiza? Mana ibintu kandi uzi umuntu twabwiraga ko ari mwiza akarakara. Hari nk'abantu. Eh, nuko azi ko ari ukuri kuraryana. Ibyo bintu oya mana uzarere ibyo twahereye. Rebe ibyo twahereye. Nese ushaka ko dukora iki? Si turi kuganira. Tujye tuvugisha ukuri muri mwiza. Ngo komeza. Niba rero uri mwiza reka nje mbivuga nduhuke. Ukuri kuraryana impamvu urakaye n'ukuri mwiza nyine iyo buri kibi nkakubwira ngo uri mwiza ukareba ukuntu ujya wisetsa ngo ngo burya se ngo ngwe ura burya hari nyine interview yanyuma dukoze nk'abantu mwe mubyumve ibintu byo kumpara singa ubwo ni nko kumfata ku ngufu yego komana ibi ntanu bitaniye no kumoho iri ni hoterwa shingiye yewe none ibi tubiveho Je fixe ça au mes outils. Je suis à mes aînés. Je suis à mes aînés. Je suis à mes aînés. Je suis à mes tugira uko muhurira mu nzira ukubona nuza ukubona nyine abantu bagufata mu nzira nk'iyo muhe cyangwa ku kazi bakabona barakubonye ubona bagufata gute aho bigeze umva nari neza mbona afite comments nziza ubona wakomeza cyangwa harabaguciye intege ku buryo uvuga ati ngewe sinzongera kujya kuri kamera arakana posti ndaje mundi kanjye nyine ngiye kubona umunigara nandikaho ngo nkomeze ngo cyambireke umunigara atambwira ngo katira narasetse nabwo se kubera iki ngo ibyo bintu mani ngo bituma bikirara ngo ibyo bintu abantu nyine ntabwo bifata kimwe ariko uwo muntu uri gushaka kugira ngo we kubikirara we ni iki banzu baze nka mariki we ni iki akumariye iki ni iki cyawe amariki sinacyo cyanjye arimo kahumva akakubwira ngo ibyo bikugira ikirara yewe ngo birakugira ikirara ngo uzi ikintu uzi ishyari yagize yabonye uri kumwe na ba Kadafi na ba Mikorojeni n'abandi aravuga ati buriya uyu mukobwa bazamunywa kandi nari mfite gahunda buriya ntabwo ari urwanga aba yabikoranye buriya aba yanga ko bakujyana
Nese njene litana nawe? Tavizi, njina wali haru kunumuna wali kuitegura. Hari wakafoga ti, aha, tawede kamuchine jende kubja akunda wenda. Bitazara, bata bitazara, shiduka, we, yi jende. Aapi. Lewa, kumana yanti. Aramgi yengo. Kwa kanu babari kuma ngo ninongere ngo mfata kandi ndagushimiye cyane kumva ndagushimiye ndi kandi kwinywera gafanta nyine aho yunyongeye gafanta yego nyine ibifanta kunywa byinshi nibibi ariko agafanta kawe gute nta kanwa none se reka nkwibarize Frix tuniganirire muri make urikumva iyo urebye abakobwa b'ubu ngubu ndaza no kukubaza ku bahungu ariko reka mpande ngo baze kubakobwa b'iyi minsi ubona bizagenda bite ko abantu basore b'iyi minsi bakamije kuvuga yuko ngo kugira ngo umuntu abone umugore muri iki gihe bigoye wo kubaka nyine ibyo bintu nyine n'undi biragoye ko umuntu wo kubakana nawe sibamva bigoye se nuko n'ubundi umuntu wo kubakana nawe aba ari umuntu wihangana nyine to aba ari umuntu nyine wihangana ibintu byose byose ariko para nta kintu kimwe asize none nimba rero ufite ufite umutima utazihangana wowe ubwawe ntago wicacana ntago ufite umutima wo kwihangana ntago mfite n'urugero okay sawa ntago wihangana hano tuvuga ngo wihangane ibintu byose ariko uri gushaka umuntu uzakwihanganira ugasanga na wa wundi uri gushaka nawe ntago azihangana ibintu byose nkamuca inyuma akihangana ntago bibaho nta muze kuri stress ngo igisuko cyashaje nganyimvira rero mu gihe impamvu bigoye kubona umuntu wo kubakana nawe wenda ku ruhande rw'abagabo uri kumva nuko nabo bafite imico itari myiza urikumva bafite imico itari myiza ku ruhande rwabo hari utuntu nabo bafite tutari twiza no ku bakobwa bafite utuntu tutari twiza noneho nujya gufata abo bantu bose ukabahuza ntabwo bazahuza birasaba ko umugabo at least naba ari umwana mwiza yitonda afite ibintu bimwe na bimwe yareka kugira ngo urugo rwe wenda rukomere bihereza ishusho umugore bihereza ishusho umukobwa ugiye gukundana nawe cyangwa se umugore uzashaka bikamuha ishusho yo kuvuga ati nimba umugabo wanjye atasatatu ngenda atasatatu nimba umugabo wanjye wenda afite discipline yo kuba atagendana n'abagabo benshi cyangwa ikigare ngiye kukinagendana n'abagore benshi ngo ngire ikigare ntabimuziho bigahereza forme wa muntu ugiye gushakana nawe ariko nimba ufite defo runaka nawe azavuga ati wese ubundi kabikora wese ubundi kakora ibi niyo mpamvu rero biragoye ko twese yaba ku ruhande rw'abagabo cyangwa ku ruhande rw'abagore ntabwo dushobotse nicyo kintu cyonyine mbona none ubona ibi bintu bizacika biteze kuyango nibura twongere dushoboke mbere uko twari byari bimeze birasaba ko abantu nyine bakizwa sha bakizwe bajye gusenga mana umva ntabwo byoroshye nyine kubona umuntu wenda udasenga kenshi sibyo ko n'abasenga nabo bafitemo abantu batari seriye ariko at least umuntu ugira time yo gusenga umuntu ugira akantu ko kugira ako kantu konyine ugasenga nimba unanywa n'izo nzoga ukagira uko ubijera nimba unafite nabo bashuti babo ukagira uko ubamanajinga ntutume ntuwime umwanya umuntu wawe nyine ngo ugende uzimire umwime time cyane ugira iki ukaba nyine ufite ibintu byawe bipanze ku murongo ariko wowe utashye wenda nimugoroba ese wiryamire ntubajije mwiriwe gute mu rugo niki kitarimo kugenda neza ubwo se urwo rugo rwakomera gute ubona mu bantu basenga ari iyo myitwarire bafite ishobora gutuma abandi urundi rubyiruko muri rusange rugumuka mu gushaka abantu basenga rero bagira defo baba bazi ko ibintu byose bari mu kuri nyine akenshi ndavuga ku barokore nanjye ndi umurokore buriya ndasenga ariko abantu bagaragara cyane nk'aho bagiye muri caci cyane bagira defo nyine yo gukora utuntu twinshi tw'amafuti ariko ntibemere ko bagira amafuti ntiyemere ko yakosa ngo ntiyemere ko anywa inzoga sibyo ntiyemere ko yacinye umugore we akumva ngo ni umurokore babimenye
ntabe yakerura nkatsaba imbabazi asaba imbabazi ntiyemere ko yisize mu korogo yemere ko wenda akitukuza ntiyemere ko yanywa matabi nyine bakifata nkaho babimenyekanye bimenyekanye byaba ari icyasha byaba ari shame sibyo kandi nta muntu utagira ikosa nta muntu utagira icyaha sibyo nimba rero ukoze icyaha cyangwa ikintu kitari cyiza ngo nuko usenga bikaguha ishusho yo kuba wagihisha ntagura umurokore niko njye mbikeka umurokore ni wawundi wagenda agasaba imbabazi ati naguciye inyuma telefone yanjye urayimennye ariko buriya urayitungurira nuzi anti buroke si uyimennye urikumva wasanga itaminutse ndi kukumva banza undebe telefone yanjye mana nta kintu ibaye imyase yarimo n'ikirimo ariko abantu bari no kukureba katurebe abantu bari kukureba bakugurira telefone save this bangurira telefone se yanuze ngo 15 ngo yarasohotse sha nzayigurira umva kandi dore ukwiye ibyiza twikomereze urumva ntagari byiza ko nimbukosheje nimbukoze ikintu kubura umurokore nawe uri umuntu kubura umurokore ibuka ko uri umuntu kuyobe wese shacaca uhindure zira content zawe ngira ikintu nawe narakuvugiye utavuze nawe nanditse kuri tayi utavuze nta nubwo nanagisubiramo ako kavideo ndi imbere mw'abantu mwe mudukurikiye ndaza gukatamo akantu gatoya uri kubyumva ntubigarure byarangiye twabirangije ikibazo nuko n'ubu kivuga ngo narakubeshye ngo nandikaho ibintu utavuze kuri tayito ndagira ngo kari akantu ndaza gutaginga mw'abantu mwe mudukurikiye ndaza gutagingaho tayito nashyizeho bite nshyira n'akavideo karimo ijwi rye abyivugira i Kigali sha ni bango nimwe ukoresha mbe denda umwashyuhaganye ngo arabakunda sawa noneho mwumva ukuntu ari kuntaranga hano mbekera twikomereze kuri biriya bintu twari tugeze ahantu uvuga ngo nyine ngo ntabwo baba bashaka gukunda ukuri nyine dukomeze hariya nyine ya abantu basenga bumva ko iyo bakosheje cyangwa bakoze ikintu kitari cyiza muri sosiyete ari igisebo kandi buri muntu ukosa agasaba imbabazi ntabwo aba ari ikigwari cyane ugasanga wenda niba ufite umugore umuciye inyuma wise ugenda urumva urabihishe wenda bibaye ibintu birebire ariko byibuze umuntu umusabye imbabazi rega birafasha birakuruhura n'uwo usabye imbabazi akaruhuka niko mbibona tu none se njya kwibariza akantu ni ukuhe kuntu umugore yagakwiriye kwitwara mu rugo ngo atabaze umuntu bashakanye ntabwo umuntu w'umugore aba akwiye kuba bize kuri telefone cyane mu gihe ari kumwe n'umugabo we niko mbitekereza njye ntabwo nubatse simbizi ariko niyo shusho mbibonamo ntabwo umuntu wubatse akwiye yaba ari umugabo cyangwa umugore kujya kuri telefone cyane ntuhe umwanya umuntu muri kumwe cyangwa se kugenda ahantu utamubwiye ukifata ngo hari abagore b'inshuti yawe ngo bafite blood shower ngo hari abagabo ngo bagiye kugurisha ngo ikibanza ngo bafite umva uba ugomba kumubwira before ukumva ko anabyemera ukumva ko nta kibazo ari bubigireho ukiri aho blood shower ni iki blood shower ubu ntacyo uzi ntacyo nzi pe niba abagabo bakijyamo nkaba nakizinda abandi umuntu ntabwo ari blood shower ni ku bagore nibo bayijyamo ni iki rero oya bivuga ibintu bumva hari abantu bakeneye kumva bino bintu kuko bahora bumva ngo bride shower ariko bakumva ntibingo ibyo ni ibiki bura umuntu wo mu cyaro udukurikiye kugira ngo uzamubwire ibyo bintu abyumve biragoye kandi urumva wowe abantu baba banagufata nk'ijwi rya rubanda noneho urabona mbere ku muco wahozeho iyo umukobwa ajyaga gushaka ukuntu bamushyiraga wenda ba nyirasenge bakamuha impanuro tuzitware neza ibiki n'ibiki rero muri ino modo tugezemo modani bivuze nabi
muri birangiye bibaye modo muri vi, muri vision tu muri vision muri modo yo nago ngakata ndukomeze nago tugaka nago ngakata nubundi dukomeze muri modern ngo turi muri modo eh twagiye muri vision tugezemo nyine aba babyita blood shower mukamukorera akarori gatoya barimo na makeke ibyo kurya byo kunywa ariko bari abakobwa gusa kenshi cyangwa abamama bakakubwi nyine bari nko kugusezera wenda hari umuhungu ugiye yamo sha oya keretse icyo gihe nko mu cameraman ariko nabwo akaza before akabafotora akagenda cyangwa akagaruka nyuma akabafotora nuko havugirwa ibikize ku buryo byo mu muhungu bahahezwa nakubwiye ko bagiye kumuha impanuro tu nimba byumvishe neza bagiye kumuha impanuro ubwo muhungu ushobora kujya muri blind shower nago nyese bashaka ntiyajya mu mihango umuhungu akambarije ipo reka umuhungu ujya muri blind shower nanjye ndatudesheje ipo ya mama wararaye ajya yambara igitenge ariko ubu nago nwagira ngo n'undi kukunda kugira inama abakobwa nk'uyu mwuga wo gufotora cyangwa gukamera muri rusange nta kuntu wagira nk'inama abakobwa akazagira umwe wiga ibi bintu by'ubukameramani n'ibiki akajya bari ujya muri izo bride shower se ntibahari ko kuvuga ngo ntabo ntise ntibahari barahari nyine ntese ntabwo ujya ubona abakobwa bagakamera hari igihe natije umuntu kamera ayajyana igikondo ajya kureba ajya nyine ngo niba ariye muri bride shower agezeyo nyuma arambwira ngo ninze nikumva hamwe ngo ninze ngo nyifate nyine ngo ari kubona atari bugere mu rugo ngo ninze kamera mba n'ibyo yifata ndagenda nyereka nsanga n'abakobwa gusa shabambaye neza imikara n'umweru byo byose ibyo hasi bisa no hejuru bisa sha biha akantu gutya gatambitse byiza ndanyije ikintu cyambabaje nuko natwe ngo twinjire tukinyara tukageramo imbere baduhaye ikirahure gifite isutiye cyambaye isutiye gikoze nk'ikariso ngo ye ugira amafuti gira inama abakobwa uyu mugabo azagira nshaka umugabo awukora oya barawukora mana nuko nyine wenda abahungu baracyari benshi ariko n'abakobwa barawukora cyane nk'uko aba DJ bimeze cyane kamubwire rero sibyo muri iyi minsi hari abantu bari kujya bakora ibintu twakwita yuko ari ukurengera biriza amafoto y'urukozasoni amavideo y'urukozasoni rwabo ku mbuga nkoranyambaga basambana bagira gute rimwe na mukwe wango amaporono yo mu Rwanda nyine ngo yo mu Rwanda kabona ari kwirwa bicicikana ku ma WhatsApp bira bintu biterwa n'iki bikorerwa hehe n'iki gishobora gukunga ngo kibice ibyo bintu byo kwifata amavideo bakayazengurutsa ku mbuga nkoranyambaga kandi ari wo mu Rwanda bene ngo bavuga ikinyarwanda ese ibyo nibifite inzego zikurikirana nimba abantu bayipostinga bakabareka ubwo niko bigeze hari twe turi kureba ku ruhande rw'inama ziri personality kuri uwo muntu ubikora ntabwo turi kureba muri rusange y'igihugu umuntu ubikora ntabwo ari byiza dufite mujye mwibuka ko hari abana muri sosiyete batoya kandi interineti umuntu wese bazi gukoresha telefone abana abakuru rero si byiza ko wakora ibintu amashusho y'urukozasoni ngo uyaprodinge ahantu byoroshye ku mwana wese yareba ibuka ko wenda ejo nawe wabyara ukagira umwana kandi azaba afite uburyo ubushobozi azaba afite uburenganzira bwo gukoresha interineti abenshi niho bigira kuri interineti abenshi niho bigira indimi bigira ibiki gukorera ibintu ukabyaprodinga kandi bizi neza ko byibuze agirira impuhwe urubyiruko rutoya barumuna bawe vuga uti ninjye yakwa prodinga nkabona amafaranga ese ba bana muri sosiyete nyarwanda bo biragenda bite nzabigisha iki ibyo njye numva bitanakwiye kwanza abana bakurikirana ibyo bintu bakagira icyo babikoraho hakiri kare bitaraba byinshi icyo kintu ni cyiza cyane ni inyamibwa hanyuma se abo bantu nyine abantu nyine ubusanga
bahita bashyiraho nimero ngo mpamagare ngo yohereze ngo kuri video call twari umuntu wabinyandikiwe ngo nguki ngo umuntu bimuhamagare ngo mwishyure ngo bitatu ngo nshimishe ngo kuri video call ibyo bintu yanshimisha gute babigenza gute kuko njye numvise kuba umuntu yahamagara nkamwitaba cyangwa akahamagara kuri video call nkamwitaba kuko nyine ubigenda umuntu ari kuri live njye numvise nta mpamvu yo kuba yanyishyura ihari ndavuga kandi nzabaze umukobwa niwe mugenzi wabo nibura abwira ukuntu abyumva nari muri iyo industry y'abantu bateye gutyo ntabwo nshaka kumenya ngo ibyo bintu bikorwa gute ngo ndi umubaze ati uranshimisha gute urumva ibyo bintu rero aze kutazanye ibiraho uri kuza ujye kugira ngo azane ibiraho wanze kuzana ibiraho none kuza wisetsa reka nkubwire rero sibyo bino bintu bireze sinzi bino bintu abantu babikora ahantu babariguza ubu wasanga baraza kwibazira ati uri kutubuza kwicururiza oya babikore nimba bibafite inyungu ariko bibuke ko dufite sosiyete tuguturi tubayemo kandi dufite na young generation bagomba kugira ikintu bigira kuri bakuru babo DJ Flix uramutse uyu munsi ukundana n'umuhungu noneho umuhungu mukundana ukaza kumubona ari kugira gute ari gusaba video call ya WhatsApp kuri ba bakobwa nyine bacuruza ibyishimo dukundana mukundana ikiza nuko twadukundana tutashakanye yaba ari byiza cyane tutarashakanye kuko yaba afite ubushobozi bwo gukomezanya nabo ngabo tutarashakanye urumva ukatira nabi uyu muntu twaba tudafitanye amasezerano yo mu nkiko ngo ibiki afite uburenganzira rwose bwo gukora ibyo ashaka mwarashakanye ukabona ari guhamagara umuntu kuri video call yamwishyuye kugira ngo bakore ishimisha mu biro ryo kuri telefone imana ntabwo yampa nabigezaho ntabwo umuntu twahura icyo cyari igihano cy'imana ko ubwo abahungu babikora bishyura amafaranga ngo barebe mwumve uko abakobwa bandi babafata mbese undi babaho abahungu mu rwanda ngo babaho ajya ubona iki video cy'urukozasoni iki cyanditseho ngo hariho nimero ngo mpamagara video call ngo ngufashe kugira nyine abantu bafite ubwo nyine ibyo bakora nese caca ubu koko ibyo rero imbaza mbisubize ko ntabyo nzi ibyo rero niba utabizi tubisimbuke nyine ngo hari ikintu bizi ariko ukaba hari inama wagira ababikora ariko kuva nabyo ubiziho reka twigire ku by'abandi ase mpano uzi pasiwadi yanjye ngo telefone yanjye iri kubikoramo iki niba azi ko nta pasiwadi wamuhaye urumva bari ariko umunyamakuru ko nsigaye mbati urumva yayikoramo iki kuko kanya njya kubona nkabona ibintu bigiye hanze ntazi ngo ni ibiki oya kubera kajya kubona ngo wajya wambara ibintu bitacitse kuri momo agahita kuri momo agahita asanga ngo wariho zera agahita ntagenga ngo wa mu DJ wanyuma muzi ngo nta n'ikintu cyo kiri kuri momo shawe ya ibyo bintu ntabwo uyu nguyu yabikina ntabwo nabijyamo wapite ngiye nta kibazo ngiye ibyo byihorere ndamaze rata frigi biduteranya uvuze ngo DJ nde DJ Flix ok waruvuze ngo ni frigi uvuga izina ryanjye nawe tuzabipfa waruvuze ngo ndavuze se ngo frigisi ngo nyumvira bivuze hoya ni uko nanyine ngo nikubiketse DJ Flix on the mix guzana ibiraha ariko umuntu wagutenda ninde ega hano ibiraha biryoshye ibiraha bibinaha hano haruguru iby'inyamirambo none haba hariho inyama z'igikondo nawe urabizi z'igikondo izo arizo reka dukomeze tugire reka dukomeze twivugire uri umukobwa ufite wenda ufite gurupe ushaka kujya ugendana nayo wenda y'abakobwa abakobwa mwaba oya ndi kukubaza ni urugero abakobwa wahitamo kujya ugendana nabo ukavuga ati iyo niyo timu nk'ukuntu haba hagakundi ngo ntaba hagakundi hagakundi wahitamo gurupe irimo abakobwa bameze gute bari singo kabisa ni ukuri kubera iki
kubera ko ntago nkunda bimbye abakobwa bateretana mane babirye noneho ugasanga muri kumwe ari kuri telefone guhera muri kumwe ni kuri telefone rero njye umuntu ari single wapi none se nta muntu ufite umuntu baba bakundana ariko bakaba bavugana kuri phone ngo yaba ari fresh ariko ndakumenyesha ko ntago bishoboka bavugana buri kanya kandi ibyo bintu shabiranje na ngiye kukubaza ku kibazo cy'umuntu nje n'urugero kumva nje nkundanye n'umukobwa urakumva muvuge nje ndamutse nkundanye n'umukobwa ariko byumva nkundanye n'umukobwa we ansaba ko tuvugana buri kanya kandi nje sinkunda kora niyihe namushobora nko kungira sinkunda kora nkunda kwandika gusa kubyo wanahamagara hashira iminota itanu nkumva ndarambiwe kuvugana iminota itanu kuri fone nkumva ndarambiwe caca kamubwiza ukuri niba udakunda kora ibyo ntabwo urukundo ruba rubyitayeho mugira gukunda umuntu uzi ko umuhamagara niba udakunda kora niba utagura amayinite utugura y'ukwezi faka uri gukunda umuntu ngiyo ndi guhamagara umuntu kuri fone ko nsinzira yaba ari umuhungu yaba ari umukobwa mpita nsinzira njye ntabwo nkunda umuhungu arabahamagara oya none se ubungubu sura y'umuntu uri kudukurikirana amashusho hari nese umuhamagaye ati ngo yinumva she oye na reka reka njya mbigukora ndaguhamagara njya wamamagara none se kuvuga ngo njya mbigukora ni icyo ngicyo kiriya cy'impamvu nakivuze niwe wari wakimbwiye ngifata gutyo rero uribuka nkubaza ngo ufite umukunzi uribuka nkubaza ngo ubimbaze n'ubu ufite umukunzi wapi kuseka mbese go boyfriend wanjye zari ngo turi isugi umukobwa wo mu mujyi mbese ngo ayibaze ngo boyfriend mbese kugira shari n'itegeko mwe wamuzi ngo ngiye ndagira wenda nkubwire icyo kintu ku muntu kandi wenda kuba umuntu yagira ikintu akunda n'icyo adakunda nabyo ni ibintu burya dushobora kumva ku muntu udakunda ibintu byakora akaba akunda chati gusa wamugira iyihe nama at least banza ureke umuntu muri gukundana kumenye amenye ngo ufite izihe karakteri amenye ngo niki wanga niki ukunda umuntu ukumva niyumva kudakunda koro hari uburyo muzaba mukoresha bituma mukipinga in touch umva ku buryo mushobora no kuvugana kurusha kuyikora nimba mucatinga mukaguma mucatinga nyine ku buryo bituma nose ngiye kuguha urugero abantu mu bantu tudakunda ibintu byakora burana yagwa arimo ngiyewe na yago ntabwo dukunda ibintu byakora yago ntabwo akunda kora nta nubwo ajya ahamagarwa ndahiye nimero y'ubwo ni umuntu uyifite akavugana nawe ku ijwi ubwo bakoresha fone y'undi ndahiye nkuri kubera ikiza na hari uramwandikira ntabwo ajya nimero ntihamagarwa ndahiye ntinahamagara ntabwo ntabwo abikunda kandi ugomba kumva kumwumva umukobwa noneho wanze kubyumva kuko ati ko mbere tugiteretana wamamagara ukanarara umpamagara nimba warabikoze imbere rero ukaba ubiretse umuca inyuma nimba waramuhamagaraga mukimenyana ukaba waramuhamagaraga mutaramarana ukwezi mwamarana abiri ugatangira gukipinga ibintu ngo muzajye muvugana ngo kuri chati nimba warabikoze mbere ukamumenyereza ko umuhamagara mukomeza umuhamagare nimba waramuhamagaraga ku isaha imwe ku munsi mukimenyana nimba ariyo karakteri yawe ubikomeze ariko wifata umuntu ngo umukine ibyo bintu buretse caca wifata umuntu ngo umukine muvuganye wenda mu gihe cya mbere mugiteretana urumva niba mukiri guteretana umuhamaga amasaha atanu nyuma w'umumenyeranye utangiye kumuhamagara isaha imwe wese urumva utazaba umuca inyuma none se reka nkwereke ubwawe ibi bintu uvuze bivuguruje ibya mbere mu kanya urambwiye ati urabanza umenye ureke umuntu mukundana kumenye nyuma uzagenda umwereka ko ibintu byakora utabikunda ariko mbere mwawe umuvugana ngo umukobwa ngo agahita akubwira ngo ko mbere wamamagaraga cyane ngo byagenze gute mu gihe uri kumuhamagara uri kumva mumenyereza uko uzajya umuhamagara utazakora ibintu biri ova nyine cyangwa byinshi nyuma akaba ari bihindura
ushobora kumuhamagara amasaha abiri none se niki cyatuma niba udakunda call mu gihe mukiri kumenyana niba udakunda call niki cyatuma uyikunda noneho buriya rero igitumye uyikunda buriya amareshya mugeni si yamutunga icyo nicyo gisubizo nguhaye kuri icyo kibazo umva kankubwire niba udakunda call nta cyaguhindura still uzavugana amasaha abiri n'umuntu ayo nimba ari yishoboye mwaba ari bwo mukimenyana mwaba ari bwo mumaranye igihe uzaguma kuri amasaha abiri kuko niyishoboye uri kumva nabyita guharara nimba wahamagara umuntu kenshi mu gihe muri kumenyana ugatangira kubigabanya aho umumenyereye umwangije n'igiherega kuko se wowe ntabyize kandi muba mucata buri mwe buri masegonda byose si part of communication wowe uri kunjyana mu kintu kigusobanura ukagarura ikindi ntabwo uri kuguma ahantu hamwe uri kunjagaraza sibyo mukanya yaravuze ngo adakunda ko ndagugati waza ukabimubwira urongera uti naravuze ari nde utayikunda ntabwo ari we nyine nibyo ndi kugusubiza udakunda ko bimubwire mu gihe muri kumenyana ubwira ati rero nubwo turi kumenyana ntabwo njya nkunda kuvugira kuri telefone cyane akanabimenyera akanabyubaha urumva ariko nimba umuhamagaye amasaha atanu cyangwa unabimubwire mbere akazabimubwira nyuma ngo ntabwo nkunda call ngo ibiki kuki utabimubwiye mbere ngo anabimenye arabyishemo ko utabikunda impamvu wowe utabimubwiye mbere uzabarebe ushobora kujya gutereta umukobwa ujyanye imodoka uvanye mu kinamba cy'abandi bari uri kuyoza akanakwemera kubera ko buriya gutereta biravuna cyane niba rero uba ugomba no kukwemera ugakora ibyo udabashije kubera ko uzi ko mu gihe cyo gutereta nyine bigomba kukuvuna nk'uko uzi iyo uri gukora ubukwe ibintu bikugenda ari byinshi ariko nyuma y'igihe ukaruhuka sibyo ibyo ngibyo nabyo wenda niko twabigereranya niba mu kumutereta waramuteteje nyine izo mbaraga nyinshi kugira ngo waje kumwegukana ni gute uzamara gutorwa ugakomeza ukiyamamaza noneho nimba wumva ko twe tuba mu isi ya competition yo kurushanwa sibyo nimba umuntu utaramushaka sitiri uracyari mu ihatana nk'uko wari ubivuze uzakomeza wiyamamaze mpaka ahubwo noneho uzi ngo umuntu wamuteresa ngo uramubwiye ngo aragukunda uramukunda nawe arakubwiye ngo ndagukunda birarangiye ngo ubwo umwana uramwegukanye shuwa turi mu isi ya competition uhubwo umukunzi wa buri gihe ujye umubera mushya umubere mushya umukubita udushya ajya abona na ntusanzwe everyday ariko niba ufashe ibintu ukigira nk'aho ngo umwana kwera yanyemereye ngo ubwo tayari ndamufite wapi zana utuntu dushya buri munsi ajya navuga ati ngiye mfite n'ikijama kinarenze bihinduka bite iyo umukobwa ari kuguhararukwa ntago akwitaba iyo umuntu yaguhararutse sibyo n'umukobwa gusa muri rusange ntago akwitaba arisivinga koru yawe bitari ku gihe agusubiza umwandikira inshuro irenze imwe sibyo kandi niyo umubuze ntago akwandikira avuga ati na wambuze mpamagara ntago arisipekitinga yo tayime nicyo kintu kikwereka ko umuntu ahindutse kandi umuntu nanahinduka ntukamwinginge jya umureka jya ureka agende ntago aba ari we wenyine none biriya bintu bishobora kuba ari amareshya mugeni akaba atari yamutunga kuba watangiza umukobwa umubwira ngo ibi n'ibi nyuma nyine kuko biriya bintu ni part of communication niba uri muri gucata ni part of communication nyine ubu nta bantu badakunda kuvugana nk'umuntu uri hanze n'undi uri mu rwanda ntabwo bateretana bari kuri cati si bavugana rimwe na rimwe sibyo ni muri part of communication kuki utakumva ko no gucata nabyo ari ikindi kintu gishobora guhuza abantu zana nitabe imana witabe wereka nitabe imana ninde igoma ni babagabo benyine oya na DJ Flix urabizi muri iyi minsi yego sibyo wagiye ukora ibiganiro byinshi abantu bakabireba bakabyumva cyane cyane ejo bundi uza uri kubabura abakobwa mu by'ukuri ejo bundi wababuye abakobwa n'ububanjirije na bwa bakobwa urabababura ibi bintu byo kubwira abantu ukuri bishobora wenda kuba ari byo pe ariko se kubabwiza ukuri ntabwo bizakwicira izina bigatuma bakwanga rimwe na rimwe bakaba bakugirira ishyari mukaba mwahurira no mu nzira bakagusekura abakobwa
Nese nge sindiwe kuko adatekereza impamvu mvuga ibintu kandi nanye ndo mukobwa. Nuko kenshi abakobwa tuba tugomba kwera isomo abahungu. Nyine abahungu ari ukuntu bateye kandi tutwe tutahindura ariko abakobwa baroroshye cyane guhinduka. Rero nimba uri umukobwa nkuko nagumye kenshi kubivuga ngo tugomba kuba turi ikintu gitandukanye cyane n'abahungu. Wikumva ko ndi kuvuga ibintu kuko nkwanze kuko nanjye ndi umukobwa sibyo kandi nta nubwo nari ikintu byantwara ko umukobwa yanyanga sibyo ujye ubanza utekereze ko nawe uri umukobwa twese turi abakobwa nunyanga it's fine it's all right nta kintu bimbwiye ariko se ufite impamvu yo kunyanga koko ayishura ko ufite impamvu yo kunyanga kuko navuze ukuri ukuri kuraryana kandi umuntu bibabaje niwe babireba kenshi nimba mvuze ikintu rero kumva ko ngo kikubabaje nuko ariwe kiba kirebaho nuko ariwe kiba kiri kwigisha kwanze impamvu wabaye nuko ariwe biri kwigisha yes ubona bite igihe kitazagira bakavuga bati uriya mukobwa ntabwo ibintu dushobora kubyihanganira akomeza tuteza abahungu abahungu bakavumbura imico yacu kuko ubushize uribuka ko wavuze ibyo gutwara imipira ibyo kugira guti ubona nta kibazo bizateza imbere yawe abo byigisha birabigisha still umuntu wiga nta kimubuza kwiga yaba ari mu rusaku yaba ari mu ki umuntu ufite focus kugira ikintu kugira ubumenyi nta kimubuza kwiga nubundi ntibakuvomera utuzi nundi ngiyeyo nta muntu ari kununze nimba wumva ko ngo wanyenga kuko ngo navuze ngo ibintu by'ukuri ngo ahead rwose nushaka ubwe na famiye yawe gufashe unyanga uko ubishaka uburyo bwose ubishakamo ariko comment mbona simbi comment mbona simbi aho ngaho uri kuvuga ntago mbazi nimba banahari courage ngiye nta kibazo bi I don't care iyo kintu cyo nicyo rwose we nicyo nimba wumva ko umuntu ngiye mvuze yende ibintu by'ukuri ndavuze ni abakobwa dukwiye kugabanya wenda gukura sibyo tureke gukura tureke kugura abasaza bacu nubwo tuba dukundana nabo ufite umusaza wawe nawe afite umuntu bazakundana urumva tureke kugora abahungu bagenzi basaza bacu ni nk'aho ari basaza bacu nawe ufite umuhungu muvukana kandi agatereta undi cyane nimba mvuze tureke kubagora twese dushyire hamwe dufashanye si ikintu kibi nubyumva nk'aho ari kibi rero ni wowe birimo kwigisha n'ubundi iyo uteye ibuye mu bibwana uwo rifashe niwe bivuge neza babyumve ntabwo nzi uwo mugani imigani uzi uranduta iyo uteye ibuye mu kiraro mu bibwana ikibwejuye nicyo riba riguyeho yego rero nimba wumvishe ko njye mvuze ikintu ndavuze ati abakobwa n'abahungu twuzuzanye tureke kugira abantu tugora tumve ko umuhungu hari ikintu njya mbona ugasanga ngo batanze inkwano DJ Freaks inkwano urazemera inkwano ni ikintu cyiza ndanazemera ariko zagakwiye ku mpande zombi iwabo muhungu bagafata miliyoni nimba ariyo bagakoye umukobwa niyo umukobwa agafata miliyoni bagafata ikintu kimwe bakaguriramo abana buri inkwano ni nziza ariko usanga iwabo muhungu barareze n'iwabo umukobwa barareze kandi ababyeyi bose bakwiye gushimirwa kimwe uri kumva ibintu byo gufata miliyoni wenda eshanu ukazi iwabo umukobwa gusa ntabwo nyine numva biri fair fata amafaranga bose bafata amafaranga iwabo umukobwa iwabo umuhungu bagurira ikintu wenda abana cyangwa se abana babyiyanzurira avuga ati muyaduhereze tuzashaka icyo tuyakoresha mu gihe runaka ariko nabyo gufata ngo ngabo umukobwa gusa ngo mba numva ari ibintu ngiye byavaho bakajya bafata iwabo umuhungu n'iwabo umukobwa bagahuriza hamwe kuko abana baba bagiye kubaka umuryango ibyo bintu kera wenda birumvikana kera abantu bagifite inka ntabwo byari ibintu bigoye ariko ubu abantu bose barahasolinga abantu bose babayeho gushakisha nujya gufata uruhande rumwe ngo muduhe miliyoni eshanu mwese mugiye gutegura ubukwe mukeneye amafaranga ni ibintu bigoye vrema sibyo ariko nimba ufashe inkwano at least impande zombi zifatanye duhurize hamwe za nkwano twari gutanga tuziguremo ikintu runaka cyatwubaka ejo hazaza nk'abantu bagiye kubaka umuryango niko mbyumva amba ubwo bivuze ngo ari wabo umuhungu barareze wabo umukobwa bararira cyane cyane none w'umuhungu aba yaranubatse inzu yego ari nacyo kintu gikomeye
akirinda no kubwira kwa nyirabukwe ngo batazavanga ari kudusabiriza ngo cyangwa ngo ntashobatse ngo bunagakene umuhungu noneho uzarebe no kuntu imyenda abahungu ihenda nimba abantu bayambara barabizi inkweto z'abahungu zirahenze inkweto z'abahungu zirahenze amapantaro arahenze ikintu cyose kandi nako kera byahoze ibintu by'abahungu kenshi byabaga bihenze ubwo bivuze ngo noneho bo banishyo n'ibintu byinshi imyenda yabo ibiki byabo bihenze aga umwana akagira kubaka inzu umwana akihiringa ku buryo azatunga umugore nta kibazo afite agashaka akazi keza wenda zigisha abana be neza yangiza agacibwa n'inkwano twagakwiye twese kureba ku mpande zombi iwabo ese iwabo umuhungu baraduha iki iwabo umukobwa baraduha iki turahuriza hamwe tukureme iki niko mbibona kabisa ngayo nguko rero ubwo abadukurikiye bakurikiye cyane TV barumva ku ruhande rw'Imana uko bimeze rw'inkwano subwo nta nubwo twagusezera burano ngo nti shahubwo ndagiye wantindije pe wantindije butagiye wubahiza amasaha ihangane ni nagiye kwitaba ariko nitabye ubwo rero maze kwitaba urandaza bo rero turagushimiye cyane DJ Flix kandi wakoze kuza yego namwe murakoze cyane niki wabwira abantu bagukunda abantu bankunda kunkunda nago ubuhombye no kwiteganyiriza ni inshuti nziza iyo imbere inshuti nziza ni inshuti mbi iyo imbere inshuti mbi niki wabwi niki wasaba abagukunda nabasaba ko mwabikomeza kandi mukamfollowing vuga ahantu bagufollowing ahariho kuri Instagram ni DJ Flix DJ mu magambo matoya akarongo gatambitse FLIXX uraza kuntaga ingawe ndabashaka kubibona urakoze cyane sawa murakoze